Yego. Sawa, urakoze. Sawa. Ibihembo byawe urabibona. Sawa. Yego. Ubu se ntibyaciyemo? Umugore wanjye mu majwana, majwana, nshaka umugore wanjye. Nyine umugore wawe araza ko umeze neza. Ndashaka umugore wanjye mu majwana, majwana, mama, umugore wanjye mu majwana. Paul, Paul, Paul. Uhereye uyu munsi, urumva? Yego. Ibiro byanjye nibyo uzajya ukoreramo, sibyo? Yego rwose. Ndagushimiye rwose. Sibyo? Ndagushimiye rwose, Imana iguhe umugisha pe. Ibiro byanjye ugomba kuzajya ubikoreramo. Sekibi, sekibi we, waramemukiye. Nyine wowe nagutumye ko watinze, njye rero nigereye kare kandi yambabariye. Nanjye reka ntabwo nari nicaye kandi urabona ko ubu ngubu rwose meze neza, nta kibazo. Chérie, ça va? Ça va. Tujye muri lunch. Ah, okay. Reka nsegure twose undi muntu tugende. Mujana. Iki? Ariko noneho mama yajya ambwira ngo urambye arabona Bane? Umva wibye wibitindaho, ahubwo mbwira tugere kuri lunch. Ujyana nande? Njyewe nawe. Si. Apeti. Shana nawe, mureke, mureke, mureke basore, buriya agira amagambo umaze kumumenyera. Come on, tujye muri lunch tubasevinze, twigendere. Nta kundi. Twigendere, mugore mwiza. Imico ntabwo ari myiza kunywera itabi mu biro. Ni ukuri, sibyo? Jya ugerageza ujye kurinywera hanze. Sawa. Oui. Oui. Icara aho ngaho. Desha. Okay. Hari icyo nagushakiraga. Guhera uno munsi rero ndagira ngo umenyeshe ko atari wowe wungirije Paul. Yeah. Uranyumva neza? Hanyuma hari ibyawe namenye, namaze kumenya ko wishyuye 2 miliyoni, usigaje 1 miliyoni, siko bimeze? Niko bimeze. Yes, nashatse kukwirukana mbona bitashoboka. Kubera ko Ugiye gukora udahembwa kugira wishyure ari amafaranga, birumvikana? Nawe ni faveur tuwugiriye, umwe tukaba kwirukanye. Yes. Ariko twanze ko wadukurikirana kubera ku nzira dufitanye. Ugiye kuzajya ukora ariya mafaranga tuyagukata kugira ngo numara kwishyura miliyoni twumva dukomeza kwakorana bonyine, nuko numva utabishoboye uzahita ugenda. Hanyuma usabwe kujya ukora raporo buri munsi, ukajya ugezaho raporo umbwira uko ibintu bimeze, uko akazi kagenda, kandi ukabikora n'umutima mwiza, birumvikana? Yego. Hanyuma ukajya umusengera, nanjye kampani nkayiyobora neza. Sibyo chérie? Bene ibyo se ntabona muri ibyo twakubwiraga ibyo. Sibyo Hanini? Nta na make nzajya mpembwa. Tuzajya tuguha transport kugeza mu rugo nikugarura, ariko salaire oya. Nta kindi kibazo? Nasabaga niba byakunda nkajya wenda munkata kimwe cya kabiri cy'umushahara nyina, ndi nanjye nkabona uko kimbeshaho. Nabise icyake. Ok, n'ubundi twamukoreye faveur, reka twe kumuha kimwe cya kabiri, ahubwo wenda kimwe cya gatatu kugira ngo Genda, genda, turabitekereza. Akazi rero turabakora neza, gusa itabi ryo. Itabi? Wihangane rwose ujye unywera hasi. Chérie, ubundi boss. Nyine uri boss, turanaberewe cyane rwose, ariko Ubundi boss. Ubwo nabaye icyuki wabaye Urabona bimbereye. Icara kuri ino ntebe. Nabamenya ko ari wanjye nzi umumotari neza neza. Jeannette kaje mbura. Ayo mateka ntabwo mba nshaka Ikibazo. kuyagaruka. Iby'ubumotari ibyo bireka. Ubu sinhagize nk'umuntu unyumva kuri Ntihagire umuntu ndabona ukuntu watse, mfite ubwoba ko ashobora kubona umwana mu minsi mike. Oya chérie, reka nkubwire, sinzigera nkwibagirwa. Gusa nawe urabizi ko njyewe ntize icyongereza cyanjye kiri hasi, igifaransa n'utu dufaransa mba mvuga reka ariho utunyigisha. So rero nawe ugomba kujya umba hafi. Sibyo? Igihe haje nk'abashyitsi bakomeye baje gusura kampani, ukamba hafi. Oya, Ukandefana. ndabizi, none simbizi? Nta kintu na kimwe reka wakora. Ukandefanda, sibyo? Ariko icyo nzi cyo, tugiye kuyobora iyi kampani. Ahubwo ndashaka kugira ngo mfotore nohereze mu rugo mbabwira ko nsigaye nyoboye kampani. Umva, reka rwose ndagufotora mu kanya pe. Umva, ahubwo tugomba no kujya tukazapanga picnic rwose ukansohokana. Niko bimeze. So chérie rero, ugomba gutangira kunyerekaho ibintu byose turakoreshaga ubundi. Ndabikora, ariko nawe itabi nanone muri poroduwi urose ubinyemereye. Ndabikwemerera. Unywera hanze. Twagiye, nyereka rero. Cyane sawa, ariko byanze. Akazi. Byanze. Ndabona ari danger muri ino minsi. Byanze rwose, byanze pe, kuko ndabona sinzi ikijya mbere muri aka kazi rwose, noneho byacanze se. Kubera iki? Uzi ko maze iminsi hafi icyumweru mpamagara boss ntamfate? None nagiye kubona nsanga rangirwa umugore niyo iri muri ofisi na Deo. Niba umuntu ari bubigenze ate? Niba uri muri ofisi yiwe. Ubu niba uri mu kazi ni iki, ni iki? Nabuze uwo mpa raporo n'andi. Se ubundi boss ko ntakibona mu kazi, ubundi bite? Uzi ko jyewe nyine byarancanze. mperutse kujya iwabo namuhamagaye yanze kumfata, bakanga no kunkingurira, imvura irimo iragwa. Iwe? Iwe mu rugo. Akora n'umugore wa Ruteri. Sha sinzi. Kuko boss ndumva atakwanga kugukingurira. Gusa mba nibaza, ntabwo nzi uko bimeze kugeza ubu pe. Byancanze. Reba akazi byarivanze, ntiwamenya ngo raporo urayiha nde, ntiwamenya ngo urayikorera nde, ntiwamenya ngo ikintu uragisiga aho ukihasanga mbese. Ubundi rero njyewe ikintu nabonye, aka kazi hano tugiye mbese nyine kukagira kacu, boss ntahari, uriya mugore wa de uriya Dibu n'umugore wa boss bakagize akabo. Ntabwo. Kandi urabona ko turebye na nabi, mbese ni twe tugomba kugira akazi kakaba nk'akacu, sibyo? Ikibazo. Hari urukundo bamufitiye nyine, kuba wenda ari umugore we, bashobora no kwica akazi bari mu byabo, sibyo? Ikibazo ahantu Sinzi. kiri. Sinzi. Ikibazo ahantu kiri, ubundi ni gute umugore wa boss ahindutse boss? Ni gute Deo nawe se wamusanga muri ofisi ya boss? Si ubundi ibyo kandi boss yabikoze, ngenda bizi. Ofisi yabo isigaye yambaye ubusa, nta muntu n'umwe ugisangamo. Noneho na bosi sinshobora kumuhamagara ngo amfate nibura nsobanurire. Ntese ubu ndafata raporo nahaga bosi nyishyira umugore we, kandi umugore we ariwe wayinzaniraga nanjye nkajya byivanze mbese. Aho mugira ngo tuzajya tunahembwa. Turabikora, ni ikibazo. Bakunda amafaranga kubi. Ese udakunda amafaranga, dore muri iyi korona bazabaho. Ikibazo ntabwo ari amafaranga, ikibazo ni imikorere ya Nyine hano icyo ukuntu koze imeze. rata ni imikorere. Ubundi kuko akazi twakagize nk'akacu, by'amafaranga reka byiza, ariko nawe urayakunda nk'akacu. Keretse ko ndi gushaka inkwano. So nyine gusa. Ni ukuri, ariko nubwo duseka birakomeye. Birababaje nyine. Gusa njyewe mfite ikibazo cya boss, sinyimubona mu kazi, nta kiza njye barambacaho mva n'isesemi Noneho ngo bari muri biro ya boss. Ndagira gutya nakuzuza raporo, nakwibuka ko boss adahari ngo nyemuhe, nkibaze se ndagomba gupanga raporo nzidepe nk'udepa inuze, ikindi sindi buyishyire umugore we. Ntakundi ubwo nyine rero tuzajya tubikora uko bigize ibyo mbona binshanze nze nkubwire nawe nyine, nuko ntakundi nyine nawe batuyobore, tumwubahe nka mabuja nk'uko yahoze ari we, n'ubundi ari ikiri we. Nta kundi we sinaza bizakemuka. Reka dufatanye tugakore neza. Twe icyo dusabwa ni ugukora igihe tuzaba twakoze kandi tugakora neza, nibishaka bizapfire kuri bo. None se twagira dute? Nta kundi. Ni ibyo nyine. Ni uko mbyumva. Ariko uzi ko nza kumuhamagara ngiye nkareba ko afata bose? Wowe- Uramuhamagara bikanga. Njyewe ntabwo mfata. Ariko ngewe ndabaye. Ntabwo mfata, sinzi ikibazo kiri. Sinzi ngo. Okay, reka tubitege amaso. Twebwe icyo tugiye gukora ni ugukora neza kandi vuba. Ibindi byaba ariya twigire nka bitatu rero. Ko bimeze. Byaba rero urakoze, genda ukomeze kazi. Sawa sawa, reka ngiye mu kazi kanjye. Sawa, urakoze cyane. Sawa. Yego. Burya neza biragenda se? Biragenda. Ndagira ngo dufate umwanya tuganira akanya gato, hanyuma mureke ukomeze akazi. Ngira ngo hari impinduka yabayemo muri kampani. Impinduka? Uranyumva neza? Kugeza ubu umwanya wari urimo wawukuwemo. Ngo? Umwanya wari urimo wawukuwemo, urabizi ko Nande? wowe wari wungirije Paul, uranyumva? Nawukuwemo nande? Ndagira ubanze unyumve neza, siyo? Umwanya wari urimo wakuwemo, ubu ngubu wasubijwe hasi, urumva? Wabaye nk'undi mukozi uwo ari we wese hano, urumva? Iryo tegeko rero ni njye warishizeho, ni njye muyobozi wa kampani kugeza ubu ngubu, uranyumva? Uwo muntu ugiye kunyongereza ni umugore wanjye. Umugore wawe nde? Umugore wanjye ntawe uzi se? Nta mugore wawe nzi hano. Okay, ibyo twe kubitindaho. Hano hari umugore wa Paul. Ibyo twe kubitindaho, ariko ntabwo wumva. Menya ko umugore wanjye ariwe ugiye kunyongereza. Kandi ikindi, ndagira ujye unyubaha kurenza uko wubahaga Paul, kuko sinjya nihanganira umuntu unsuzugura cyangwa se urenga ku mabwiriza yanjye. Kandi ikindi, uburyo wakoraga ubikuba inshuro zirenze 10, njye mbona umusaruro uhagije. Uranyumva neza? Okay. Uranyumva? Okay, ndumva nta kindi. Niba hari ikibazo ufite ku bijyanye n'ubuyobozi bwahindutse? Oya, ntacyo. Nta kibazo? Nta kibazo. Sawa. Chéri, biteze? Karibu. Bite po? Kamera, kamera, Theo. Umeze neza se? Cyane. Uri mu duki se? Bamwe bakora. Imibare imibare imeze gute? Ese sha, abantu b'abagabo mwamenya imibare baba barimo? Wirirwa aha ngaha ukora imibare po? Imibare mbara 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 mbara. Turebe. Wapi sha. Nsigaye twara. Ubonye handitse iki? Yasibanze tu. Nawe si po ubu uri guteranya ibiki? Yewe, mba mfite imibare ndimo. Mfite imibare myinshi ngenda ndimo. Kandi Ari guhisha n'abandi, ariko ngo bagahisha abantu, ukajya bari ibintu bizima ari guhisha. Mwe wasanga abana bari kuvuga ngo maîtresse, ngo bari kumupera, okay. Bimeze bite se? Urebye. Akazi se bimeze bite? Ku kazi biragenda, nta kibazo. Okay. Nta kibazo, bimeze neza. Ibintu biragenda. Wowe nta kibazo ufite? Yewe, yewe, nta kibazo mfite, ahubwo ni uko umwana aba yanishije umutwe. Umwana aba yanishije umutwe. Niko abana bameze, ni Ahubwo se ko ukwemera. adakoma? Nibwo gisinzira mu kanya. Mu kanya nibwo gisinzira, ijoro riri umunsi wose nahendahenze nahetse. Iyo umuha amata se? Nayamuhaye. Ariko Paul we, wajya ureka gusetsa ngo wamuhetse, ubuse wamuhetse gute? Njyewe namuhetse. Namuhetse, namuhaye amata, nagize gute, ndamwoza, ndaryamisha, wapi, biranga. None se po, hari amazi dufite yo kunywa? Yego, araje. Wanzaniye se? Dore amazi yo kunywa po. Sekibi, sekibi we, waramemukiye.